Ni ahantu bita Kimezamiryango. Izina ubwaryo ryamvanye mu byanjye, nishimye, nameze nagize urumeza. Reba, reba, reba hano inyuma yanjye ukuntu hameze. Yewe we, bya byatsi byose njya mbereka byaragiye biramera ahantu. Uyu se ni umusozi cyangwa ni ibiki? Wow. Reba, reba ukuntu hameze. Nkigera ku irembo nakiriwe n'umwenya. Ahangaha dore iki ni ikirogora cya kindi njya mbereka iyo nagiye mu gishanga. Ngo nkomeze ndebe ngo bahita Kimezamiryango, ushobora kuba wajya kuyinyuraho. Dore na ya ntobo yacu we, ya ntobo yacu tujya dukoresha ka kazi kacu, dore ngiyi. Ahangaha ngo ni mu kigo cy'ubushakashatsi cyitwa Kimezamiryango. Numiwe kandi ngo ntacyo ndabona uko nkurikije uko bambwiye. Dore, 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 nawe reba, ushatse wazahasura. Ukimara kurenga ku Ruyenzi ahantu bita Bishenyi ugakomeza, dore iki ni igitovu. Iki cyatsi bakitwa igitovu, cya kindi ngo bakubitaga abasore bananiwe kurongora. Icyatsi cyitwa igitovu. Ko muri guseka se? Kubera kwirinda korona virusi ngomba kubanza ngakaraba. Ukoze amakosa, ntituzane amazi ushyiremo mbanze nkarabe. Reba hanyuma, yewe, ibi ni ibiki? Ndimo ndarota? My dreaming? Hano inyuma yanjye hari inyamaswa, ni impyisi iyi ngiyi. Ese mwana we, dore iki ni impyisi ngezeho, ariko zirarebana ari ebyiri. Dore ni ebyiri. Ibintu nk'ibi ngibi wabikura he? Hariya handitse azazi abandi resort, bisobanuye izi ngizi. Noneho ubundi iyo wabashije guseriva abandi ibintu byose, uba wamaze kwiseriva n'isi. Burya uba wayiha wayi donc isi uba wamaze kuyiha uburenganzira bwo kukwitaho. Hano hejuru yanjye hari umuravumba, umuravumba. Mwana we! Oh, Centre Kimezamiryango, wakora ubushakashatsi, ukora ubushakashatsi se mu by'ibiki, mama? Wow. Icyo bita développement personnel. Uyu nguyu ni umuti bita umugondo, wawubonye? Oh. Uyu nguyu ni umuti uvura ibintu bitandukanye, harimo n'amahumane n'izindi ndwara z'uruhu. Ariko aka ni akazi kabisa kamanza gashira. Reba. Ukoze mu ibuye. Iki ni igiki? Ni bando mugiye kubaka. Iyi instrument nyizi kuba abo bita ba Eskimo. Murabizi ko njye nkunda kujya kuri internet, murumva ko ndayibonye impeta nyine. Bagiye kubaka instrument musique yitwa, instrument de musique yitwa banjo, banjo, banjo. Kimezamiryango, urenze ku Ruyenzi ugakomeza aho bita Bishenyi, hano kuri aka kagari kitwa Akagari ka Sheri. Kasheri. Umurenge wa Rugarika. Umurenge ni Rugarika, yes, urabona ko Ibintu byose bikozwe mu ibuye ry'Urugarika, ibintu byose ubona. None Yaba se inzu, yaba intebe, byose. Ibi ntabwo ari igiti? Ehe, ntabwo ari igiti, byose byose ntabwo ari igiti. Mana yanjye, murebe, murebe intebe tugiye kugura. Ni za zindi ibwami bajyaga bakiriraho abantu batandukanye babasuye. Urabona ko iyi ngiyi ari inzu y'urukari, sibyo? Ni inzu ya kinyarwanda. Bimeze n'inyuma. Oh, inyuma y'inzu hari umugore ugeze ku gisabo. Yego, wakibonye? Iki ni igisabo. Wow. Mwana we, waba ubonye umugore? Ni uku nguku kera kandi waba kumeze. Mama, hano muzajya mwakira abantu ku buryo bazajya baza baza bakahamara kubisura igihe. Nta kibazo. Komeza wowe. Mbega ibintu byiza we! Ubu se hano mushyizemo ibitoki ntabwo byakugira? Byakunda nyine, nuko twabikoze mu ibuye kugira ngo bizamare igihe kirekire birambe. Ubu iri ni ibuye, ntabwo ari igiti. Ubyumva se wowe, nuko n'amatsiko kumva nuko utanagifite. Ba bandi njya mbwira ko isi itazashira muri hehe? Waba uzi ko isi izashira ukubaka ibintu nk'ibi ngibi? Ibi rero nibyo byatumye dusigara inyuma, kuko buri gihe duhora twiteguye ko isi izashira, tukumva ntacyo tugomba kubaka kuko isi izashira. Isi ntabwo izashira, dore umuriro. Dore inkono, iyi ni inkono bayita burya inkono ivuga. Iyi nkono ivuga. Ariko urabona uburyo bayishushanye, bakoze ku buryo wagira ngo umuriro urimo, wagira ngo ni umuriro nyine urimo, baratetse, ariko ntabwo batetse. C'est la peinture, ça c'est la peinture. Oh my gosh! Hanyuma tukagera ku kigega. Ikigega, oh, nahamutse. Komeza hepfo. Narwaye haba mu kagoye, nahungabanye, ariko ntabwo nahungabanye cyane cyangwa nabi. Wow, amarira y'ibyishimo ari kumvunga mu maso. Irebere nawe ndebera koko. Mana yanjye, Mana yanjye, ni ryari tuzashobora gukora ibintu nk'ibi, umuntu akinjira mu muco we akawukunda, kandi ntihagire umucira urubanza kubw'umuco we yakunze? Yes, cyari kugenda Centre Kinezamiryango, navuze ko ariko hitwa, akaba ari ikigo cy'ubushakashatsi, nibwo nagiye kubazayo nyine. Hanyuma yes, dore hano hepfo hari ibindi ndi kurebayo nubwo ntari nagerayo, ariko urabona ko hari ibyatsi bitandukanye, za ibicushu, bya byatsi byose nyine muzi tuba dukenera buri munsi, buri munsi, buri munsi, ushobora kubana nabyo ugatandukana n'uburwayi burundu. Yes, reba ibitsinsi by'ibiti, ubwo abandi baba barimo kurwana no kubyasa ngo babicane cyangwa se bangiza amashyamba. Aho birimbuwe bagiye kuhubaka nk'ikintu, ntabwo babijugunya, bahita babikoramo izindi objet d'art nziza cyane. Ikindi ndatekereza ko kizaba nk'imeza. Wow. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, oh. Dore ibihaza. Iri ni ibuye ngo baba babikozemo, ariko reba uburyo bidekoye, uri kure wagira ngo ni ibihaza Iyo ni nyine. Isindi iyi ngiyi. Iri ni isinde abashumba bajyaga zaba ari miza, ariko mama. Oh. Iyi ni isinde abashumba bajyaga bitwikira bari barimo baragiye. Hariya hari ibisobane byo kubikamo ibintu bitandukanye, ubwo nyine ntihabaga utubati. Hari ibicuba, hari ibiseke, hari ibyansi, hari intango. Intango nayibonye nayo. Ihorera intango irimo n'imiheha. Hari amahundo y'amasaka, ariko byose ni ama objet d'art ukuntu, n'ama épis. Biriya ni ibigori. Ba, niko ndi kubibona. Hanyuma hakaba umutana urimo imyambi, sibyo? Ndagerageza kubimenya. Umutana urimo imyambi n'amacumu. Hari amacumu, hakaba n'imiheto. Turiya two hejuru nitwo myambi, hakaba ano macumu, ahubwo imyambi igendana. Iriya myambi ni ubwoko ki? Ni amabano, ni ama ibikoresho by'ubuhinzi. Hanyuma aka nako bakoreshaga bari mu gukata ibyatsi na ndoro sisa, ariko iki ntabwo nyimenye, mama. Iyi ni ya nkono y'itabi, inkono y'itabi ya kinyarwanda. Ni ukuyangana gase cyangwa nuko bakoze bagize binini. Yes, n'ingabo, ingabo rukingiraga ku rugamba, uruho, ariko narwo rukoze mu ibuye nyine, urabyumva. Iki hano hari intwaro, donc hari iki ni igiki? Ibishanguruzo. Shanguruzo, yes. Ubwo bagikoresha bagira bakorera urutoki. Turagiye ubuze ujya kureba. N'isuka ya kinyarwanda. Kureba yatinze. Gusa les artistes, ndagusubiza amakuru. Aha aho ngaho urimo urashushanya iki? Mutazajya mugira ngo barabigura bakabizana hano, dore baba babihakoreye. Iyi ni iyindi mpyisi. Ni nyiramuhari. Nyiramuhari. Twa dusimba twabaga tumeze nk'imbwa. Wow, aba rero akoze cyane, kubera ko nta mwanya munini mfite. Pusi, pusi. Ntabwo yamenye. Nyereye abantu gusa. Turacyarimo kugenda. Wagira ngo ni mu gipadiri gusa. Ariko ibyatsi byose bya hano uba ubizi. N'ibya se buriya si iriya? Nashakaga kugenda mbanje kureba da babarira nkahareba. Buriya niyo uyihinze ari nyinshi. Mu ihinga nyinshi zakenerwa, muzabaze na ka katsi kandi bamaze baherutse kwemera hagati. Biterwa n'abantu bahawe isoko. Ntabwo ari ugupfa guhinga, oya. Erega nibyo, uyu muti bawita umushishiro, ufasha abadamu cyane. Ubwo iryo tara mwarikoze gute ko mufite amafaranga menshi we? Reba rya tara twajyaga tuvuga ngo itara ryacu, itara ryacu, ariko yaramuze nsitaramo itara. Wallahi, wallahi. Waribonye itara, rya tara bitaga ry'umukono harya? Muzarica, muzaricana. Hano harimo umuceri, mbonyemo icyatsi gito cyumye hariya hirya. Reka kano kavidewo nkareka.